Ndabaramukije bene data bakundwa mu izina rya Yesu. I greet you, beloved, in the name of our Lord Jesus Christ. Ndabashimira uyu mwanya mwiza w'umugisha mubanye natwe hano. I thank you for this blessed time that you've chosen to be with us here. Imana ibahe umugisha kubw'umwanya wanyu. May God bless you for giving us your time. No kubw'urukundo mukunda Imana ndetse n'abakozi bayo. And for the love you have for God and His people. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. We are going to share the word of God. Nagira ngo ngusabe tubanze dufate umwanya muto dusenge. Let's take a short time and pray. Amen. Amen. Data mu izina ryera rya Yesu Kristo. Father, in the holy name of Jesus Christ. Nguhaye icyubahiro nanone. I give you the glory once again. Ndagushimira uyu mwanya w'umugisha. I thank you for this blessed time. Wemeye yuko mbumbura kanwa ukanyuzamo ijambo ryawe. That you've allowed me to speak. Ndaguhendahenze ku bwanjye n'abarimo kunyumva. I plead unto you for myself and those who are following me. Kugira ngo icyubahiro cyawe abe aricyo kigaragara. For your glory to be manifested. Mwami, kuko ijambo ryawe ari inkota y'amugi menshi. Lord, your word is like a sword of edged, is a double-edged sword. Ndagira ngo rihindure kandi ribashe gukiza ubugingo bwa buri muntu wese. Let it come and transform us and change the lives of many. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mfite umutwe w'ijambo tugiye kuganiraho aka kanya. The theme of the word that we're going to share right now. Riravuga ngo Imana ntabwo irashyira iherezo ku mibereho yawe. Says that God has never put an end to your life. Ntabwo Imana iragira igihe ikora ngo yumve ishoje ibyo ikorana nawe. God has not finished working in your life. Ntabwo Imana iravuga ngo natangiye proje ku buzima bw'umwana wanjye cyangwa se bw'umuntu naremye noneho ndumva mbirangije bishiriye aho ngaho. God is not saying that the project that I have to do in your life is finished. Kubera iyo mpamvu rero ntabwo ibihurimo bikwiriye gutuma utongera kubona icyubahiro cy'Imana mu mibereho yawe. Because of this, the time that you're in should not hinder you from seeing the glory of God. Mu mibereho y'abantu b'Imana, in the lives of the people of God, hari igihe kijya kigera umuntu akagera mu bihe asa naho atabona kugira neza kw'Imana. There are times we reach in where we seem like not seeing the goodness of God in our lives. Atari kuri twebwe gusaba ariho kuri iki gihe, ahubwo n'abatubanjirije. Not for us who are here today, but even for our forefathers. Kubera yuko mu mibereho y'umuntu akenshi Imana ikubwira itangira ikakubwira ukuntu uzasoza ariko ntikubwira ibirimo hagati. In life of a man, normally God tells you the beginning and the end, but you don't know what is in there between. Igihe kimwe muri Bibiliya havuga inkuru y'umugabo witwa Abraham. In the Bible we find the story of a man called Abraham. Igihe cyarageze ngo Imana iramutoranya mu bwoko bw'iwabo. God chose him from his people. Iramubwira ngo haguruka ujye mu gihugu nzakwereka. And told him to go into the land where God was to show him. Abraham kubera ko yakiranukiraga Imana kandi ayumvira akayubaha ntabwo yigeze ashidikanya. Because he was a righteous man, obeying God and following God, he did not hesitate. Ahubwo yarahagurutse ajya gukora ubushake bw'Imana nk'uko yamubwiye. He went on to do the will of God. Biratangaje kumva amagambo Imana yahaye Abrahamu mu masezerano ye n'ibihe yaciyemo mbere y'uko agera ku isezerano Imana yamusezeranije. It's amazing if you can hear the words that God told Abraham in the beginning and in the end. Abraham niwe muntu Imana yavuze ngo ni inshuti yanjye. Abraham umuntu w'inshuti yanjye. Abraham is the man that God called his friend. Yaramuhamije ko ari inshuti yayo. He testified of him as his friend. Natwe abantu iyo umuntu afite inshuti ye uba wumva ibyiza byose bikwiriye kuba ibyayo. If you have a friend, you feel like giving them everything that you have. Ariko ibyo ntabwo bivuze yuko Abraham atigeze ahura n'ubutayu mu rugendo yagendanaga n'Imana. But this did not hinder Abraham from going through the wilderness in his journey with God. Reka dusome ijambo ry'Imana mu itangiriro ibice 12. Let's read the word of God in Genesis chapter 12. Umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu. Verse 1 to 3. Haravuga ngo Uwiteka yohereza Abraham i Kanani. The title is saying that when God sending Abraham to Canaan. Uwiteka ategeka Abraham ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha abazakwifuriza umugisha kandi nzavuma uzakuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Now the Lord said to Abraham, get out
of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Yesu nahimbazwe cyane. Praise Jesus. Imana yasezeranije Abraham ko nayumviraga haguruka mu gihugu cy'iwabaka gikanani. God promised Abraham if he could stand up and leave his own country and go to Canaan, Imana izamuhindura umugisha. He will change him to be a blessing. Kandi kabana nawe ikarinda isezerano ryayo. And he'll be with him to protect his covenant. Kandi kurubyaro rwe ruzangana n'umusenyi wo kunyanja n'inyenyeri zo kwijuru. And his children will be like the sand of the sea. Nibyarekerahera mubwira ngo uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha. He promised to bless those who bless him. Kandi umuntu uzakuvuma nawe nzamuvuma. And to curse those who will curse him. Ariko Abrahamu yabayeho uhereye muri ibi bice 12 ukakomeza urwo rugendo rwose yahuye n'ubutayu bukomeye kugeza igihe yihakaniye umugore we Sarai kugeza igihe urubyaro rwabuze ndetse ashaka inshoreke abari yabyarana nayo mu by'ukuri mu mibereho yabayeho byagaragaraga yuko Imana isa naho yamuhanye. If we can read this chapter 12 from verse 1, we can see that Abraham in his journey, he encountered so many problems. He encountered wilderness in his house to the extent that he could not give child and he had to sleep with his concubines. Yet he has all the promises of God in his life. Yes, na himba praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I want to speak to someone who is following me right now. Every step you can get you. Ishobora kugaragara itandukanye n'ibyo Imana yakuvuzeho. It may seem to be different from what ariko ntabwo bivuze ko Imana yashyize iherezo ku buzima bwawe. God has not put a full stop to your life. Ntabwo Uwiteka Imana nyiringabikiranirwa ngo yibagirwe. The Lord of hosts cannot forget. Ntabwo yagukuyeho amaboko. He has not left you. Ntabwo yibagiwe ibyo yakubwiye. He has not forgotten what he promised you. Ahubwo mu bushake bw'Imana inshuro nyinshi hajya habaho gusa naho itari kumwe natwe kandi ihorana natwe ibihe byose. But in the will of God, sometimes we feel like God has abandoned us. Yet ariko Imana ni umubyeyi. But he is a parent, a father. Kandi ni umuremyi wawe. And he is your creator. Ntabwo ishobora gutegura umushinga nk'uko abantu babigenza ngo avuge ngo narahombye cyangwa narungutse. He can't make a project and say, I've benefited, I have lost, then I'm going to leave it that way. No. Yarivugiye mu ijambo ryawe muri Yesaya ngo nzabaheka kugeza imvi zibaye uruyenzi. He said in his word in Isaiah that I will carry them until your hair is gray. Imana nihimbazwe cyane. Praise God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ntabwo nzi ubutayu urimo kunyuramo. I don't know the wilderness that you're in today. Ntabwo nzi umuyaga w'ishuheri urimo kuguhuha. I don't know the storm in your life. Ntabwo nzi ibyiyumviro ufite muri iki gihe. I don't know how your feelings are. Ahari warizwa nuko uyu mwaka utangira Imana yagusezeranije ikakubwira ko muri uyu mwaka izakugirira neza ukaba ugeze kuri iyi tariki ntacyo urabona. Maybe you're crying because in the beginning of this year God promised to bless you, but till today you've not yet seen the blessings of God yet. Nagira ngo nkubwire ngo umuremyi wawe ni itangiriro kandi akaba iherezo. I want to tell you this, your creator is the beginning and the end. Ni Alpha kandi akaba Omega. He is the Alpha and the Omega. Mu Baheburayo harambwira ngo Imana yacu ni umuriro ukongora. In Hebrews the of God says that our God is a consuming fire. Ntabwo yigeze ibura amaboko n'imbaraga zo gusohoza ubushake bwawe. His hand is not short to fulfill his will in your life. Ariko igihe cyayo kitaragera mwene data usa n'uwahangwe ariko nagira ngo nkubwire ngo Uwiteka ntarashyira iherezo ku buzima bwawe. But when the timing of God is not yet there, you feel like you're abandoned, I want to tell you God has not ended your life. Guhera mu bice 12, 13, 14, 15, 16, Imana yongeye kuvugana na Abrahamu mu bice 17 igaragaza ko igikomeje isezerano ryayo. We can see chapter 12, 13, 14, 15 and 16, Abraham encountered so many problems. In chapter 17, God told him that he has established his covenant that he promised him. Mu byukuri wibuke ko Abraham yari ari mu muryango w'iwabo atarakenye ngo asabe Imana hasuhukira n'Imana yamuhagurukije. I want you to remember this. Abraham was in his family comforted. He was not a poor person. It is God who told him to stand up and go where he will show him. Ahari guhamagarwa kwawe ijwi wumvise rivuye ku Mana ryaguhindukiye ubutayu bigutera gushidikanya Imana. Maybe the voice of God you heard calling you became like a desert in your life and caused you to
to never understand what God was wanted you to do. Ariko mpagaze hano uyu mwanya. As I turn here today. Ndagira ngo nkubwire ngo mu izina rya Yesu va muri ayo mabirabiri yo gushidikanya Imana. I want to tell you stop confusing God's voice. Komeza urugendo ugende kuko wagusezeranije no kwizerwa no kubisohoza azabisohoza. I want to tell you this, continue your journey. The one who promises faithful and he will come. He will make it pass. Ntabwo Imana ari umwana w'umuntu ngo ibeshye. He is not a son of man to lie. Si n'umuntu ngo yicuze. And he is not a man to repent. Iyo yavuze no gukora irakora kandi kabigaragaza. When he says he fulfilled it, Yesu nahimbazwe cyane. Praise Jesus. Dusoma itangiriro 17:7. Let's read in Genesis chapter 17 verse 7. Haravuga ngo kandi nzakomeza isezerano ryanjye nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho rizagera ibihe byose ribe isezerano rihoraho kugira ngo nkubere Imana yawe n'urubyaro rwawe. Amina, haleluya. Kandi wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwawe, igihugu cy'Ikanani cyose kuba gakondo y'iteka, nanjye nzaba Imana yabo. 15. Imana yongera kubwira Abraham iti Sarai umugore wawe ntukamwite ukundi Sarai, ahubwo ujye umwita Sara, nanjye nzamuha umugisha kandi nzaguha umwana w'umuhungu kuri we. Yesu nahimbazwe cyane. Nzamuha umugisha kuko kandi azaba nyirakuruza w'amahanga, abami b'amahanga bazakomoka kuri we. Yesu nashimwe. Maze Abrahamu arubama arasenga aribaza ati mbese umwana azabyarwa numaze imyaka ijana avutse kandi na Sara umaze imyaka 90 azabyara. Let's read the word of God in Genesis chapter 17, verse 7 to 8. Then we jump to 15 and to 17. And I will establish my covenant between me and you and your descendants after you in their generations, for an everlasting covenant to be God to you and your descendants after you. Also, I give to you and your descendants after you the land in which you were a stranger, all the land of Canaan and as an everlasting possession, and I will be their God. And God said to Abraham, as for you, you shall keep my covenant, you and your descendants after you throughout the generations. 15 to 17. Then God said to Abraham, as for Sarah, your wife, you shall not call her Sarah, but Sarah shall be her name. And I will bless her and also give you a son by her. Then I will bless her, and she shall be a mother of nations. Kings of peoples shall be from her. Then Abraham fell on his face and laughed and said in his heart, shall a child be born to a man who is 100 years old? And shall Sarah, who is 90 years old, bear a child? Yesu nashimwe cyane. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Abraham uyunguyu ngo yari yarabyaranye n'ishoreke, ukomeje ugasoma hasi ku murongo wa 18 ngo Imana yabwima Abraham yabwiye Imana ati uwiteka we icyama ishima yari agakorera imbere yawe akagendera imbere yawe, naho ibindi byo ntago bishoboka yuko nabyara mfite imyaka 100, umugore wanjye Sara ngo abyara afite imyaka 90. If we continue on from verse 18 and below, we see that Abraham slept with his concubine, and we see that he had a child who is Ishmael, and asked God to bless Ishmael because he had no hope of children from Sarah. Yesu nahimbazwe cyane. Praise Jesus. Ntabwo ibi bintu byarekeye aho ngaho, kuko Isaka amaze kuvuka Imana yaramubwiye ngo umwana wawe umwe gusa ufite mujyana ujye kumuntambira. Things did not stop here. After Isaac was born, God told Abraham, take that only child that you have and go and sacrifice him for me. Yesu nahimbazwe cyane. Praise Jesus. Amina, haleluya. Hallelujah. Ahari na Isaka kamwe wari ufite urabona mu bushake bw'Imana katakibayeho.
Maybe the only begotten son you have, who is Isaac, you see that he no longer lives in the will of God. Ariko nagira ngo nkubwire nshuti muvandimwe. I want you to tell you, brethren. Ngo ni ukuri hariya hantu ku gicaniro ku musozi. On the altar, on the top of the mountain. Umwana w'intama. There is the ram. Hallelujah. Praise God. Yesu nahimbazwe cyane. Jesus. Imana yasabaga Abraham Isaka ariko yamaze kuzana umwana w'intama. God asked Abraham to sacrifice Isaac. Yet there was the sacrifice God has prepared for Abraham to sacrifice to him. Wa mwana wavuye ku mugore w'imyaka 90 n'umugabo w'imyaka 100 Imana irongerira mugerageza iramubwira ngo mumpe mu ntambira ari we wenyine ufite. Can you imagine a child who is born of the father who is more than 100 years and the mother 90 years, but God tested them and said, I want that child. Abraham na Sara bari batangiye kugira ibyiringiro bumva bwa bwoko bungana n'umusenyi wo ku nyanja n'inyenyeri zo ku ijuru buzakomoka kuri Isaka. Abraham and Sarah had hope back then, saying that what God promised them will be from Isaac, that the generation they will have will be like the sand of the sea. Ariko Abraham nk'umukiranutsi wera w'Imana. But Abraham of the righteous man. Ntabwo yigeze avuga ngo Mana, noneho urabirangije, urabyangije, naho byari buturukurahisha, ahubwo ngo yarizeye, ashyira amatandiko ku ndogobe, ajya gutamba Isaka. He did not say, God, you've now ruined everything. No, he just prepared his donkey and went to sacrifice Isaac. Amen. Hallelujah. Praise God. Mu bushake bw'Imana bwose niyo bwaba busa n'ikinyuranyo cy'isezerano yaguhaye nagira ngo nkubwire ngo Imana ibizikiri bukore. Even if the will of God seems to be different from the promise that you have, God knows what to do. Ahara urabona nta sura bifite. Maybe it has no image. Ahara ho hari igihe wabonaga bigiye guhembuka ariko ukabona birapfuye cyane. There are times you felt like things are going to work, then they become worse. Nagira ngo nkubwire ngo emere ugende ugiye gusana igicaniro. I want to tell you this, accept to go and rebuild the altar. Yewe na Isaka mutambe. Give that Isaac. Hallelujah. Hallelujah. Ariko ku musozi hari umwana w'intama. But on the mountain there is the sacrifice. Imana nihimbazwe cyane. Praise God. Umwana w'intama wacu muri iki gihe ni Kristo. The lamp that we have in these days is Christ. Ntabwo ubuzima bwawe Satani ashobora kuburiganya ngo bumire bunguru ufite isezerano ry'Imana. Kristo yanesheje urupfu. The devil cannot swallow your life. We have the lamp that was sacrificed, who is Jesus Christ. He overcame death. Ndashaka ngo nkubwire ngo Imana si umwana w'umuntu ngo itangire umushinga ihombe irekeraho cyangwa se yunguke ibihindura ikora ibindi ikomeza isezerano ryayo. I want to tell you that God is not like a man who would start a project, when he get benefits he quit, or when he loses he quit. No, he will finish what he started in your life. Niyo yakuremye. He is the creator. Niyo yashyizeho ko intambwe zawe zizamera munsi y'ijuru. He established your steps under the sun before you even leave. Nuko ishakirishiriza hirya no hino. Do not fight for yourself. Satani ntagutera ubwoba ngo agutere kuzengurutsa umutima mu butayu. Let the devil not scare you and cause your heart to wander in the wilderness. Uwiteka ni muzima yicaye ku ntebe isumba byose. Our God is alive, he's seated on the throne. Kandi ntabwo yigeze ashyira iherezo ku buzima bwawe. And he has not yet put an end to your life. Nagira ngo nkubwire ngo Uwiteka aracyakora ibikomeye. I want to tell you that God is still doing wonders and miracles. Kandi agufiteho imigambi myiza. And his plan upon you is mighty. Ahubwo subiramo imbaraga nshya. Be courageous. Subira mu ikaye aho wanditse wibuka amasezerano y'Imana. Go back in your notebook and remember the promises of God. Kubera yuko imibereho yawe yose yanditse mu gitabo cy'Imana. Because all your life is written in the book of God. Usibye kwegera Imana ukabishuti yayo mukagirana ubumwe nta n'ikindi wabikoraho. You just have to come close to God and be his friend. Ikintu cyonyine ufite inshingano ni ukwemera ko ubushake bw'Imana busohora. Your responsibility is to accept the will of God. Imana nihimbazwe cyane. Praise God. Amen. Hallelujah. Yesu nahabwa icyubahiro. Mu nkuru yo muri Yohana ibice bitanu. In the story that we find in John chapter 5. Umurongo wa gatanu kugeza ku wa munani. Chapter verse 5 to 8. Hatubwira umuntu wari urwaye imyaka myinshi ngo marayika yamanukira mu kidendezi kuri Betsida abandi bagakira bagasa. We find a story of a man who has been sick for many years. When the angels could come to the pool, others were healed, but he remained. Yari yuzuye umubabaro n'ishavu kubera ko yari yaravuye mu rugo rwe aza kuba ku kidendezi yizeye gutabarwa. He was filled with grief and sorrow because he had left his home to come to the pool. Ariko ngo marayika yaramanukaga wakabura umujugunya mu mazi. But the angel could come and he had no one to put him into the pool. Ndibaza ukuntu yari arimo yitonganya mu mutima atekereza ko Imana itagira imbabazi itamwitayeho. I could imagine how
the complaint he had in his heart, asking maybe God have no mercy. Yesu nahimbazwe cyane. Ariko umunsi wabaye umwe Yesu ngo araza aramubwira ati nkugirire nte. But one day Jesus came and asked him, what do you want me to do for you? Ngo aramubwira ngo mwami ikidendezi gihinduye njyewe njya kwijiragamo nka burunjugunyamo marayika akavura abandi ngasigara. And he told him, when the angel comes into the water, others go into the pool. For me, I don't have anyone to put me into the pool. Hallelujah. Hallelujah. Ariko njye nkunda Yesu w'i Nazareti. But I love the Jesus of Nazareth. Igihe ngo cyarageje arangije ntiyajya no kumva n'izo nkuru zindi zose. But time came for Jesus, he did not even wanted to listen to all those. Umurongo w'umunani uravuga ngo Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Verse 8 says Jesus said to him, rise, take up your bed and walk. Yesu nahimbazwe cyane. Hallelujah. Ntabwo yamubwiye ati ubundi kuki utazanye umurwaza. He did not ask him, why don't you have anyone? Ntabwo yigeze amubwira ati wowe nta n'uzi gukoresha igihe neza. You don't know how to use your time. Ntabwo yamubwiye ati gutinda ku kidendezi kwawe wabigizemo uruhare. He did not say that for you remaining here for this long, it's because of you. Ntabwo yigeze amubwira ngo ngaho ihangane nzagukiza ku wa mbere. He did not tell him that please be patient, I will hear you on Monday. Oh yeah. No. Ahubwo Yesu yaramubwiye ngo ngaho ikorere uburiri bwawe ugende. But Jesus told him one word, wake up, carry your bed and walk. Yesu nahimbazwe cyane. Praise Jesus. Imana nubona mu mibare yawe ugenderamo isa n'igukerereje. If you can see that in your own calculations, God is delaying. Nagira ngo nkubwire ngo yo izaba irimo kugabanya ku mibare yayo. For him, he is not, you know, the way of calculating things. Niba yajyaga kukugirira neza hakoreshejwe imyaka icumi. If he was to bless you in 10 years. Igihe cyayo nikigera izabikora mu minota icumi. When his timing is due, he'll do it in only 10 minutes. Ntabwo Yesu yashubije uyu mugabo muri process yo kujya gutegereza marayika. Jesus did not tell this man to wait for the angel to come. Ayaramubwiye ngo ibyabaye byararangiye ikorere uburiri bwawe ugende. He told him that the finish is finished, just carry your bed and go. Nibaza ko hari yagize nk'impungenge akagira ubwoba akavuga ati ko ntacubiyemo nzasubirayo mvuga iki. Maybe this man said that he not deep into the pool, what am I going to tell my kandi ngo yanamukijije ku isabato. And he healed him on the Sabbath day. Hanyuma abafarisayo n'abasadukayo babisomye mu bitabo batazi aho Yesu yahuriye nawe ngo bamubajije aravuga ati ibyo si ibyanjye kumenya uwankijije yambwiye ngo ningende. And the Pharisees and the Sadducees who did not know Jesus asked him why he healed him on the Sabbath. Then he answered, one thing I know, he healed me, now I'm healed. Yesu nahimbazwe cyane. Praise Jesus. Ngana ku musozo nagira ngo nkubwire. As I conclude, I want you to ngo mu ntekerezo zawe. In your mindset. Mu byiyumviro byawe nk'umwana w'Imana. Your feelings as the son of God. Kwizera imbaraga y'isumba byose. I want you to believe the power of the Lord. Ntabwo Imana irashyira iherezo ku buzima bwawe. God has not put an end to that. Kandi wera usezeranya n'uwo kwizerwa. And the one who promises is faithful. Ahubwo tangira kumva mu mpera z'uyu mwaka. But start to believe in by the end of this year. Yuko ijuru rimanukiye kukugirira neza. That heaven is coming to bless you. Hari igihe Imana itashatse gukoresha abantu. There are times that God does not want to use. Hari igihe Imana itanashaka gukoresha marayika. He may not want to use the angel. Kubera ko igira inzira nyinshi. Because he has so many ways. Ukererezwa n'inzira Imana ikoresha. Do not be delayed by the ways of God. Kubera yuko mu gukora kwayo ntikugisha inama. Because when he does things that ahubwo ikamure kwikorera ubuzima bwawe ugende. He is telling you to carry your bearing go. Mu izina rya Yesu. Name of Jesus. Icyo ukeneye ni ugukira ukava kuri bestide ujyanye ubuhamya. What you need is to be healed and move from bestide. Kandi umwami Imana yacu ntabwo ikoze isoni. And our God never put us to shame. Yesu nahimbazwe cyane. Subira neza mu mitekerereze yawe. Examine your thoughts. Ongera wibuke icyo Imana yavuganye n'umutima wawe. Remember what God spoke to you. Tangira kwitegura ineza yayo. Get ready of his goodness. Kubera yuko itarashyira iherezo ku byo yavuze. Has not yet put an end to what Imana you promised. May God bless you. Wagize neza cyane gutanga umwanya wawe. Thank you for giving us your time. Reka dusenga n'umwanya mutoya. Let's take this short time and Data pray together. Data mu izina ryera rya Yesu Kristo. Father, in the name of Jesus Christ. Ushimi neza n'urukundo rwawe n'imbabazi zawe. I thank you for your mercy, love, ndashimira amaboko yawe akomeye agikora ibitangaza n'uyu munsi. I thank you for your mighty hand that still performed miracles today. Ndagushimira kuri Imana yubaha ijambo ryayo kandi karisohoza. You are a God who
honors his word and fulfill it. Ndaguhimbariza mana yuko wongeye kuvugana n'ubwoko bwawe kuri Imana igikora ibikomeye kandi ugiye gukora ibirutaho cyane. I praise you, Lord, for you've talked to your people and reminded us that you are a mighty God and you're going to do mighty things. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. May your name be glorified. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Reka umurwayi umaze imyaka myinshi arwaye. Let that sick person who has been sick for so long. Gukira mu izina rya Yesu. Receive healing in the name of Jesus. Uwo muntu umaze kumusoza igihe kirekire. That person who has spent so long on the mountain. In sorrow and weeping. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Let them receive your rescue, Lord. Kubw'icyubahiro cyawe, Mana. For your glory, O God. Urakoze nyiringabo. Thank you, God. Yuko uhanaguye amarira. Yuko ukijije ishavu. Yuko uhagurukije abari bananiwe. Icyubahiro n'ubutware bikugarukire. Izina ryawe rirera, Mana. Your name is holy, Lord. Tubigushimiye kubikoreye kugira ngo wiheshe icyubahiro. Thank you for you've done this to glorify yourself. Izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. In your name, Jesus Christ, our Lord. Amen. Amen. Shalom, shalom. Shalom, shalom.